Muraho, nitwa Nshimiyimana Jean Claude. Uyu munsi ngiye kubaganirira ku nkingi yo kumva umwandiko. Kugira ngo abanyeshuri bashobore neza kumva ibyo basoma, bagomba kumenya neza izindi nkingi zo gusoma, arizo itahuramajwi, ihuzamajwi, inyunguramagambo no gusoma udategwa. Ni ngombwa kandi kumenya guhuza amagambo no kumenya ibisobanuro byayo kugira ngo bashobore kumva ibyo basoma. Kugira ngo abanyeshuri babe abasomyi beza, bagomba kubona igihe n'ibyo basoma bihagije. Bakeneye kubona umwanya uhagije wo kwimenyereza gusoma imyandiko itandukanye. Uko abanyeshuri barushaho gusoma, ni nako bamenya ubutumwa bukubiye mu mwandiko, bakanasubiza ibibazo byo kumva umwandiko basomye. Hari uburyo bwinshi abanyeshuri bashobora kwiga bukabafasha kumva umwandiko. Reka turebe uko mwarimu Zefirini yigisha kumva umwandiko mu ishuri rye. Mbere yo gusoma inkuru nshya, umwarimu asaba abanyeshuri gutahura icyo inkuru iza kuvugaho. Umwarimu asoma umutwe w'inkuru, akereka abanyeshuri amashusho, hanyuma akababaza gutahura icyo inkuru iza kuvugaho bahereye ku mutwe w'amashusho yaberetse no ku mutwe w'inkuru. Tugiye kwiga agakuru keza cyane. Mukunda kumva udukuru? Tugiye kwiga rero, tugiye kumva agakuru kitwa Bahati na Buhoro. Mugiye kurambura ibitabo byanyu kuri rwa rupapuro rwa 98. Noneho rero mugiye kwitegereza ino shusho ihari. Mwarangije kwitegereza? Mugiye kumbwira ikintu mwabonye. Urutoki hejuru, ucecetse wicaye. Wabonye iki, Abudu? Nabonye abana bari koza ibyombo. Wabonye abana barimo koza ibyombo. Mukurikire undi ugiye kumbwira ikintu yabonye. Ingeresi. Injerekani. Wabonye injerekani. Fred? Koza amasorori. Wabonye barimo koza amasorori. Mugiye kumbwira, mwitegereje iriya shusho iri hariya naberetse, mwumvishe n'umutwe w'inkuru, inkuru yacu ukuntu yitwa, abantu twavuzemo buriya Bahati na Buhoro. Mwitegereje kuri iriya shusho, murakeka ko iriya nkuru iraza kuvuga iki? Rodrigue? Nibarangiza koza ibyombo, barabishyira mu yindi base, babihanagure, babibike. Yego, byiza cyane. Uturabo. Fiyete? Nibarangiza barahita bajya gukina. Vuga cyane. Nibarangiza barahita bajya gukina umugozi. Nibarangiza barahita bajya gukina umugozi. Nawe tugiye kumuha uturabo, yashubije neza. Undi wambwira uko biri bugende? Forozine, ugiye kunsubiza cyane. Nibamara koza ibyombo, barahita bajya guhaha bateke. Nibamara koza ibyombo, barahita bajya guhaha bateke. Si yabivuze neza se? Yavuze uko abitekereza, tumushimire, tumuhe uturabo. Nyuma y'uko abanyeshuri batandukanye bavuze uko bizagenda mu nkuru, umwarimu akurikizaho kwigisha inyunguramagambo. Ibi twabibonye mu gice cyabanje cy'inyunguramagambo. Umwarimu asomera abanyeshuri agakuru mu ijwi riranguruye, abanyeshuri bakurikiye mu bitabo byabo. Abanyeshuri nabo babona amahirwe yo kwimenyereza gusoma. Uburyo bwo kuzamura ubushobozi bwo gusoma udategwa niyo ntego y'aya mashusho. Ngiye kubasomera inkuru yitwa Bahati na Buhoro. Irashimishije, mutege amatwi, mwifate neza tuyumve. Bahati na Buhoro. Bahati yiga ku Kamuhoza, Buhoro yiga Ikirehe. Bahati na Buhoro bahurira imuhira mu rugo, bakora imirimo iboroheye. Mugiye kumbwira niba uko mwatekerezaga inkuru iri bugende ariko yagenze. Prince? Ntabwo ariko yagenze. Hari abavuze ngo nibarangiza koza ibyombo, barabihita babishyira mu yindi base, noneho ubwo bahita babibika. Ye, kandi ntabwo ariko byagenze. Umwarimu abaza abanyeshuri ibibazo byo kumva umwandiko kugira ngo arebe ko bumvise ibyo basomewe. Hari ibibazo bibiri byo kumva agakuru byateganyijwe mu gitabo. Iyo umwarimu atanga urugero, asubiza ikibazo cya mbere asobanurira abanyeshuri uko yabonye igisubizo. Ibi bifasha abanyeshuri gusobanukirwa inzira mwarimu yanyuzemo kugira ngo abone igisubizo. Tumaze kumva agakuru kacu, ngiye kubabaza kugira ngo numve ko mwakumvishije neza. Ikibazo cya mbere: Bahati yiga he? Diane, Bahati yiga Kamu. Yego. Igisubizo se wakibonye gute? Igisubizo wakibonye mu gitabo. Nanjye ngiye kubereka uko igisubizo kiboneka. Bahati na Buhoro. Bahati yiga ku Kamuhoza. Igisubizo nakibonye, kiri ku murongo wa mbere w'inkuru yacu. Ngiye kubabaza nanone, turaza gushakira igisubizo hamwe. Bahati yiga he? Tugiye gusoma mu gitabo, nitugera ahantu igisubizo kiri turahagarara. Twagiye. Bahati na.